Haleluya! Yesu nahabwa icyubahiro. Dushimye Imana kubw'uyu mugoroba Imana iduhaye, umugoroba w'umugisha. Amen. Ni umugoroba w'umugisha kuri twe, kuko umuntu iyo ariho ahumeka aba agifite amahirwe menshi yo kubona ibyiza Imana yateguye. Amen, haleluya. Niyo mpamvu mvuze ngo Imana ishimwe kubw'uyu mugoroba w'umugisha Imana yo mu ijuru iduhaye. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Nari mfite amagambo abiri cyangwa ibintu bibiri byari bindimo, nkumva twabiganiraho muri uyu mugoroba. Imana ishimwe. Ariko byabaye ngombwa ko tuganira kuri kimwe muri ibyo ngibyo. Imana ishimwe. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rifite umutwe uvuga ngo umumaro wo kuba bugufi bw'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Kuba bugufi bw'Imana bifite umumaro mwinshi. Nubona umuntu ukunda gusenga, nubona umuntu ukunda guterana, nushaka rimwe na rimwe uzirengagize uko waba umubona n'ibyo waba umuziho. Imana ishimwe. Byaba ari mu buryo bw'umwuka, byaba ari no mu buryo bw'ibigaragara, mu yandi magambo mu buryo bw'imibereho, nubona umuntu ukunda kuba mu nzu y'Imana, kabone naho yaba afite intege nke mu ruhande rumwe cyangwa urundi, Imana ishimwe, ujye umusengera, ukomeze uvuge ngo nakomeze abe hafi y'Imana, kubera yuko hafi y'Imana, Imana ishimwe, bijya bigira umumaro mu bintu byose. Imana ihabwa icyubahiro. Nanone turagendera ku magambo y'Imana, turasoma Abaroma 5:5 n'igitabo cyo Kuva 33:18. Iri ryo niyo tutarisoma murarizi cyane. Reka dusome iryo mu Baroma 5, Abaroma 5:5 na Kuva. Nta kibazo, reka tubisome, wenda hari uwaba atarizi. Reka turisome ntacyo, n'iryo turaza kurisoma. Kuva 3:3, umurongo wa 18. Imana ihabwa icyubahiro. Haranditse ngo: aramubwira ati: "Nyereka ubwiza bwawe burabagirana." Uwiteka aramubwira ati: "Ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe, nzivugira mu izina imbere yawe ko ndi Uwiteka, kandi nzagirira ubuntu uwo nzagirira ubuntu, kandi nzababarira uwo nzababarira." Kandi ati: "Ntiwareba mu maso hanjye, kuko umuntu atandeba mu maso ngo abeho." Kandi Uwiteka ati: "Hariho ahantu," Imana ishimwe, "bugufi bwanjye," haleluya, "nawe uzahahagarare ku rutare, kandi ubwiza bwanjye bukikunyuraho uhagaze hahandi bugufi bwanjye, nzagushyira mu busate bw'igitare, ngutwikirize ikiganza cyanjye ngeze aho marira kunyuraho, maze ngutwikurureho ikiganza cyanjye, urebe mu mugongo hanjye, ariko mu maso hanjye ntihaboneka." Reka dusome n'Abaroma 5:5. Imana ishimwe. Abaroma 5, igice cya 5, murongo wa 5, haranditse ngo: "Bene ibyo byiringiro ntibikoza isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'Umwuka Wera twahawe." Nimwakire ijambo ry'Imana. Haleluya. Umumaro wo kuba bugufi bw'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Niba ari ahantu ugomba kujya ugirira inyota, ukumva wifuza kuhaba, ukumva urahakumbuye, nimvuga gukumbura no kuhaba. Ushobora kuhaba, ushobora no kuhagirira inyota, ukumva unyotewe no kwegera Imana. Imana ishimwe. Ukumva umutima wawe urahagira. Ijambo ry'Imana mu gitabo cya Zaburi ryarambwiye ngo nk'uko imparakazi yahagizwa no gushaka amazi mu butayu, ngo niko umutima wanjye wahagizwa no kugushaka, Mana, ngo ndetse ukugirira inyota. Haleluya, Imana ihabwa icyubahiro. Dawidi, kubera urwego yakundaga kuba bugufi bw'Imana, yigeze kuvuga ngo: "Naranezerewe, ndishima, bambwiye ngo tujye mu nzu y'Imana i Yerusalemu." Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Dawidi araba ngo nakunda kwihagararira mu marembo y'inzu y'Uwiteka kuruta kuba mu mazu y'abakomeye. Uyu muntu wavugaga aya magambo yari umwami. Haleluya. Yari umwami wa Isirayeli, yari akomeye. Narimo nkubwira ngo niba hari ahantu wakagiriye inyota kuruta uko wakumva ukumbuye kujya kureba inshuti yawe ituye Kimisagara. Imana ishimwe. Urabizi, hari igihe ubyuka wakumbuye umuntu, inshuti yawe, ukaba ngo ntabwo buri bwire kubw'urukumbuzi mufitiye. Uyu munsi ntibwira ntamurebye kubw'urukumbuzi mufitiye cyangwa kubw'urukundo mukunda. Bucya mu gitondo, akamessage keza: "Ame, waramutse neza, umunsi mwiza, Imana ikurinde." Haleluya. Ukumva birakuzuye. Nimureke natwe nk'abizera, haleluya, dukumbure, dukunde, twifuze, duharanire guhora bugufi bw'Imana. Birashoboka ko waba uri mu kazi, ariko no kuba waba uri mu kazi ntibyakujyana kure y'Imana. Haleluya. Kuba utabohokeye guterana buri munsi ntabwo ari impamvu yo kuba utaba bugufi bw'Imana. Ushobora kuba bugufi bw'Imana wateranye, ushobora no kuba bugufi bw'Imana utateranye, kuko Imana yo ihora iri kumwe nawe. Haleluya. Imana yo murahorana. Rero nubona umuntu ukunda kuba bugufi bw'Imana, haleluya, ntuzamucire witeka, ntuzamucire urubanza, ntuzibaze ku mateka ye, ntuzavuge ngo byararangiye, ntuzavuge ngo uriya, kuko umuntu wese uba bugufi bw'Imana hari ibimenyetso bijya bimugaragaraho. Imana ihabwa icyubahiro. Hari ibyo ajya bénéficier kubwo kuba bugufi bw'Imana. Uyu mugoroba tugiye kuganira gatoya ku bintu nka bitatu wenda cyangwa bine, biraterwa n'umwanya turaba dufite. Twakuye bugufi bw'Imana. Haleluya, haleluya. Niyo mpamvu umuririmbyi yaririmbye ngo: "Hagarara ahantu h'igiciro, bugufi bwaho nkunda kunyura, nzanyuza kugira neza kwanjye imbere yawe, kumbona kwawe bizakubera igisubizo. Ntukarangare, jya uba mu mwanya wawe, aho uri hose uhakora icyo ugomba gukora. Hasigaye igihe gito, ncuguza uburyo umwete." Niyo mpamvu umugaragu w'Imana Habakuki, haleluya, yaravuze ngo: "Nzahagarara ku munara aho ndindirira." Imana ishimwe. Aravuga ngo: "Nzarangaguza numva icyo ambwira." Ni uko ansubiza ku bw'icyo namuganiye. Imana ihabwa icyubahiro. Niyo mpamvu n'isezerano ry'Umwuka Wera, Yesu yahaye abigishwa isezerano ry'Umwuka Wera, ariko arangije ababwira ijambo rikomeye, arababwira ngo: "Mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga." Umwuka Wera yasanze abigishwa bugufi bw'Imana, ngo kuko bari mu cyumba hamwe bahuje umutima. Ntabwo kuba turi imbere y'Imana turi abaswa, ntabwo kuba dukunda guhora aha hantu ari uko tutabona ahandi tuba. Haleluya! Ariko kuba aha hantu byatugiriye umumaro. Haleluya! Kuba aha hantu byaturinze mu bihe bikomeye, bitubashisha kubihagararamo no kubinyuramo. Imana ihabwa icyubahiro. Kuba aha hantu, haleluya! Nakubwiye ngo isi ifite ahantu heza henshi, dufite n'inshuti nyinshi cyane, dufite n'abavandimwe, twabyuka tukagenda tukajya ku birenge byabo tukabaririra, ariko twasanze aho kuririra ari ahangaha bugufi bw'aho ikunda kunyura. Amen. Dufite abantu twagenda tukabwira ibibazo byacu, babyumva batabyumva, ariko tukabibabwira. Ariko ahangaha turaza tukabivuga, imitima yarangiza ikaruhuka. Haleluya! Kandi tukaba dufite n'imbaraga, tukaba dufite n'icyo turi buhakure. Haleluya! Kitubwira yuko Imana hari icyo ibikozeho cyangwa hari n'icyo izabikoraho. Haleluya! Erega ndi kubakundisha kuba bugufi bwayo. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya! Hari abahageze gusa bavuga ngo: "Reka mpajye, ubundi nindangiza ndafata icyemezo." Bahagera ibyari icyemezo bigahinduka kuzamura amaboko no guhereza Imana icyubahiro. Hari abaje ati: "Reka mpajye, nimpava ndawunywa." Ye, uwo ni umuti wo kwiyahura. Reka mbanze njyeyo. Umuntu nakubwira ngo: "Reka njye gusenga," uzamuhe n'itike ntazaba atayifite, kuko uzaba umwohereje ahantu hazima. Abasore bari hano muri ahantu hazima, abagabo muri hano muri ahantu hakwiriye, abamama n'abakobwa muri ahantu hakwiriye. Ntawageze ahangaha ngo apfe gupfa, ntawageze ahangaha ngo apfe gukorwa n'isoni, ntawageze ahangaha. Haleluya! Uwahageze wese hari icyo Imana yaremye ku buzima bwe kitari gisanzwe. Imana ihabwa icyubahiro. Rero nubona umuntu asinda ariko asindira mu nzu y'Imana, ujye uvuga uti: "Ibyo ari byo byose, nubwo hari imbaraga zimurwanya, hari n'indi mbaraga zimusamye." Haleluya! Nubwo hari imbaraga zimuteragirana nk'umuyaga, nk'igiti kiri guhuhwa n'umuyaga, ariko nanone hari imbaraga zifashe imizi. Haleluya! Nubwo rwose ameze gutya, afite kamere runaka, ariko akaba akunda kuba mu rusengero, amaherezo azakubitana na Yesu. Haleluya! Imana ishimwe. Ikintu cya mbere twakuye bugufi bw'Imana, umumaro wo kuba bugufi bw'Imana, haleluya, duhora tubiririmba tukuzura Umwuka Wera, tukanezerwa imbere y'Imana. Twahakuye ibyiringiro byuzuye. Haleluya! Mvuze ibyiringiro byuzuye, bitari igice. Amen, haleluya. Ibi byiringiro twakuye bugufi bw'Imana twabishyira mu byiciro bibiri. Amen. Dushobora kubishyira mu cyiciro cya mbere by'ibyiringiro by'ibya none. Amen. Entre parenthèses, ibyiringiro byo kugirirwa neza n'Imana, ibyiringiro byo gutabarwa n'Imana, ibyiringiro byo kubona ineza y'Imana. Haleluya! Iyo turi bugufi bw'Imana, iduha ibyiringiro by'ibyo izadukorera. Uyu munsi uri muri aya materaniro, uyu munsi urakomeye, uyu munsi urumva uhumurijwe, kubera yuko imbere y'Imana wahageze, Imana ikakuremera ibyiringiro by'uko izagutabara. Niyo mpamvu Yesaya mu gice cya 50 umurongo wa 7 yaravuze ngo: "Kuko Umwami Imana izantabara, nicyo gitumye nkomera, mu maso hanjye hakaba hakomeye nk'urutare, ngo kuko nzi yuko ntazakorwa n'isoni." Haleluya! Ibyo byiringiro nta handi wabikura. Ibyo byiringiro nta mubyeyi wabiha umwana, nta mwana wabiha umubyeyi. Ibi byiringiro nta nshuti zabihanahana. Ibyiringiro by'uko Imana izadutabara, ibyiringiro by'uko Imana izatugirira neza, ibyiringiro by'uko Imana ifite byose mu kuboko kwayo, ibyiringiro by'uko tutazapfa ahubwo tuzarama, ibyiringiro by'uko Umucunguzi wacu ariho. Niko Yobu yavuze, aravuga ngo: "Njyewe ubwanjye nzi yuko Umucunguzi wanjye ariho, kandi amaherezo azahagarara mu isi." Ibi ngibi yabivugaga amatungo, abana, umugore, umubiri, byose. Umubiri we wararwaye, agera n'aho yishimisha urujyo, ariko arangije ahamya imbaraga z'Imana. Rero bugufi bw'Imana twahakuye ibyiringiro by'ibya none. Ni ukuri, Imana yacu dufite ibyiringiro ko izatugirira neza. Ni ukuri, dufite ibyiringiro by'uko ineza n'imbabazi by'Imana bizatwomaho. Dufite ibyiringiro by'uko turinzwe n'ukuboko gukomeye. Haleluya! Dufite ibyiringiro kwibera amaso Abisirayeli cyangwa ibera amaso umwandu wayo, iyo ngiyo ariyo itubereye maso. Dufite ibyiringiro by'ingo z'umugisha, dufite ibyiringiro by'urubyaro rw'umugisha, dufite ibyiringiro ko ubugumba buzarangira, dufite ibyiringiro y'uko ubukene buzarangira, dufite ibyiringiro y'uko amarira azarangira, dufite ibyiringiro ko igisuzuguriro kizagira iherezo. Niyo mpamvu Pawulo yandikiye Abaroma 5:5 ngo bene ibyo byiringiro, haleluya, bene ibyo byiringiro bituruka bugufi bwayikunda kunyura, ngo ntabwo bikoze isoni. Imana ishimwe. Niba uri muri iri teraniro, amen, ukaba waje ubwa mbere uvuga ngo: "Reka mpfe kugenda, iby'abarokore mbona bahora baseka." Ariko ubundi watubaza igituma duhora duseka kandi dutuye mu isi y'ibiduhanda, twabona igisobanuro. Amen, amen. Igisobanuro dufite ni kimwe, ni uko dufite ibyiringiro by'uko Imana izadutabara. Amen. Naho ubundi dufite ubwenge, naho ubundi ibihe turimo turabizi. Haleluya! Abari mu bushomeri si uko bibagiwe ko ubushomeri baburimo. Imfubyi ntabwo zibagiwe ko ari imfubyi, ariko zifite ibyiringiro by'uko Imana iri mu ruhande rwazo. Haleluya! By'uko Imana byose bitegekesha ubugwaneza. Niyo mpamvu umuririmbyi avuga ngo: "Kenshi ntinya ibiri bumbeho, ngo gahagarika umutima, ngo ngize kwizera, ngo icyampa nkarorera rwose, ngo kwishingikiriza ku by'isi, ngo nkakwizera wenyine." Imana ishimwe. Haleluya! Rero ibyo byiringiro nta handi twabikuye. Abapfakazi bo mu rusengero nta handi ibyo byiringiro babikuye. Ubona baseka. Ubona badafite umushiha, ubona batagira dépression, ubona batameze gute, nta handi, ni uko bageze bugufi bw'Imana, Imana ikabaremera ibyiringiro. Imana ishimwe by'ibya none, kuko Imana yacu itegeka byose, Imana yacu ishobora byose, Imana yacu izi byose, ijya imenya iherezo ry'ikintu kandi kikiri mu itangirira. Ayo niyo mahoro abarokore bagendana, uwo niwo munezero abarokore bahorana. Ntago babuze ubwenge, ntago ngo ubanze hari akaburo kafungutse. Nta kaburo kafungutse, cyokora kamwe kafungutse ni kamwe, ni ako kutishingikiriza ku by'iyi si. Amen. Ako ko karafungutse, ariko ako mu bwonko ko karahari. Haleluya! Kuko bamenye uwo kwishingikirizaho ko ari Imana yo mu ijuru. Navugaga ku byiringiro byuzuye by'ibya none. Ni ukuri, ibyo byiringiro turabifite, nubwo tugoswe n'intambara, nubwo tugoswe n'amakuba, nubwo iyi si itoroheye abana b'Imana, ariko dufite ibyiringiro by'uko Imana izatugirira neza. Niyo mpamvu duterana ku wa mbere, twava no hano mu materaniro, wagera mu nzu iwawe ukongera ugapfukama, ukavuga ngo: "Ni wowe, ni wowe wera, ni wowe, ni wowe wera." Ni wowe, ni wowe wera, ni wowe, ni wowe wera. Haleluya! Hallelujah. Haleluya! Hallelujah. Rero ibyo ni ibyiringiro by'ibya none. Hejuru y'ibyo byiringiro by'ibya none, amen, dufite n'ibindi byiringiro, haleluya, by'iteka ryose. Nimvuga iby'iteka ryose, ndavuga ibyiringiro by'ibitagaragara, ndavuga ibyiringiro by'ibidakorwaho. Ya ndirimbo tujya turirimba ya 45, ngira ngo mu gakiza hari igitero tuyavuga ngo: "Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane ijuru." Amen, haleluya. Ibi byiringiro by'uko tuzabana n'Imana iteka, ntabwo tuzabigira tugezeyo, ahubwo yabiduhereye tukiri ino. Haleluya! Dufite ibyiringiro ko imibabaro ya hano mu isi izarangira, kandi ibyo byiringiro nta handi twabikuye, bugufi bw'Imana. Niyo mpamvu Paul yavuze ngo: "Mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzabona." Haleluya! Ngo ndetse n'ibyaremwe byose ngo bitegerezanyije amatsiko ngo guhishurwa kw'abana b'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya! Pawulo yagiye avuga ibyo byiringiro. Haleluya, haleluya, haleluya! Aravuga ngo: "Ariko twebweho iwacu ni ngo niho dutegereje ko Umukiza azava, ngo azafata iyi mibiri yacu ipfa, ngo narangiza ngo ayihindure, ayishushanye n'ubwiza bwe." Umva ibyiringiro dufite muri iyi si bindi. Hejuru y'ibyiringiro yuko izadutabara, dufite n'ibyiringiro ku isi tuzayivamo tukaba mu ijuru. Niyo mpamvu tujya turirimba ngo kubana na Yesu, murazizi cyane. Iteka mu ijuru. Amen. Bidutera umunezero, bikatwishimisha n'isi isi n'umushyitsi sinzabihoramo, ahubwo ndi mu rugendo rujyana mu ijuru. Amen. Dufite ibyiringiro by'uko tuzataha. Haleluya! Kandi dufite ibyiringiro ko tuzabana n'Imana. Haleluya. Twavuga amagambo menshi kuri izi ngingo, yaba iya mbere n'iya kabiri bisa nkaho bifatanye, ariko reka tujye ku ngingo ya kabiri kuko amasaha yo ntago aba ahagaze. Ingingo ya mbere wandika ngo dufite ibyiringiro, amen, by'ibya none, ari byo by'ibifatika by'umubiri. Dufite n'ibindi byiringiro bidakorwaho, ari byo by'ubuzima bw'iteka ryose. Ibyo byiringiro nta handi twabikuye usibye bugufi bw'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Ikindi kintu gikomeye twakuye bugufi bw'Imana, bugufi bw'Imana twahakuye cyangwa tuhakura, amen, imbaraga zo gukorera Imana nk'uko ishaka, amen. Izi mbaraga zo gukorera Imana uko ishaka, ntabwo mbivugaho amagambo menshi cyane. Ndagira ngo nkubwire ijambo gusa Paul yandikiye Abafilipi 4:13. Arababwira ngo nshobozwa byose. Ababwira ibintu byinshi byinshi byinshi: nize gusonza, nize guhaga, nize. Umurongo wa 13 aravuga ngo nshobozwa byose na Kirisito Yesu umpa imbaraga. Ntabwo ushobora kugwiza imbaraga zo gukorera Imana uko ishaka, waba uri umuririmbyi, waba uri umuvugabutumwa, waba muri protocole, waba umurimo wose n'inshingano yose y'Imana waba uhagazemo, ntushobora kuyikora nk'uko Imana ishaka utaba bugufi bw'Imana, amen. Ntago bishoboka. Nubwo waba warize théologie, ufite doctorat n'ibindi, amen, utaba bugufi bw'Imana cyangwa udasenga, mu ijambo ryiza risobanutse, ntabwo bishoboka yuko wabishobora, amen. Nubona umuntu ukorera Imana akayikorera neza, twongereho neza, nubona umuririmbyi uririmba neza ari mu kuri no mu mwuka, nubona umuprotocole uprotokora mu kuri no mu mwuka, nubona umushumba ushumbye mu kuri no mu mwuka, ntuzagire ngo hari ahandi imbaraga yazikuye. Imbaraga zikura aho atinda, amen. Imbaraga zikura aho atinda. Umuntu ubana n'Imana, umuntu utindana n'Imana, ahumura ubumana. Haleluya. Ahumura ubumana. Imana ishi, haleluya. Afite ubumana, ahumura ubumana. Imana ishimwe, haleluya. Kubera ko aho umuntu atinda burya asa naho. Umuntu ucuruza ifu, kuko ahora mu ifu ibiro 2, ibiro 5, ibiro 10, niyo yaba ari umunyesuku, ujya kubona ko ku nkokora hariho ifu, amen. Ukabona ku zuru, ukabona hariho ifu. Imana ishimwe. Kubera iki? Kubera ko acuruza ifu, amen. Nubona umuntu rero uramya mu kuri no mu mwuka, uzamenye ko ahora mu masengesho. Nubona umuntu protokora, haleluya, ukamubona ufite uyu ni umukozi w'Imana, uzamenye ko bitizanye. Ntabwo ari ukumenya protocole, uko bakira abantu, oya. Ahubwo burya hari aho aba yabanje gutinda n'aho aba yanyuze. Imana ishimwe, haleluya. Rero iyo umuntu atindana n'Imana, nabwe ngo agira imbaraga zo gukorera Imana nk'uko Imana ishaka. Imana ihabwa icyubahiro. Au contraire, nubona umuntu gukorera Imana byabereye umutwaro, uzamenye ko atakitindana nayo. Haleluya. Nubona umuririmbyi, amen, babwira ngo tera ikorasi, agahereza abandi mikoro, amen, uzamenye yuko isoko y'aho yatindaga yakamye. Imana ishimwe. Niyo mpamvu duhora turirimba ngo twongerere imbaraga. Niko baririmba harya. Ni wowe dutegereza. Amen. Twiruke twe kunanirwa. Twiruke twe kunanirwa. Tugende twe gucogora. Tugende twe gucogora. Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Rero bugufi bw'Imana twahakuye imbaraga zo gukorera Imana uko ishaka. Bugufi bw'Imana, umukristo usanzwe udafite inshingano ahakura imbaraga zo kugendana n'Imana nk'uko Imana ishaka. Haleluya. Nubona umuntu ukorera Imana neza, ukabona ayikorera neza, ujye umenya ko hari aho aba yatinze, ujye umenya ko hari ibyo aba yigomwe, ujye umenya ko hari amajoro aba atasinziriye, ujye umenya ko hari ibyo kurya aba atariye, ujye umenya ko hari aho aba atatinze mu bindi, ahubwo yatindanye n'Imana. Uzi ko Mose ngo yajyaga aba mu ihema? Haleluya. Ngo agatinda mu ihema, ngo noneho mu gusohoka, haleluya, ngo Abisirayeli ngo bagatinya kumureba. Amen. Ngo kugeza ubwo Mose yitwikira kuko ubwiza bwabaga bumuriho, iyo babwitegerezaga bwabahumishaga amaso. Ntabwo bwabaga ari ubwiza bw'amavuta Mose yabaga yisize, bwabaga ari ubwiza bw'iyo yatindanye nayo. Imana ihabwa icyubahiro. Rero bugufi bw'Imana tuhakura ubwiza. Amen. Ubwiza butari ubwa ibigaragara, ahubwo ubwiza bw'ubumana buba buturiho, buduhumuraho. Imana ishimwe. Ndakwifuriza gutindana n'Imana no kuba bugufi bw'Imana kugira ngo hakure imbaraga. Uru rugendo ntabwo rworoshye, ntiruzigera ruroroha. Ariko ijambo ryarambwiye, umuhanuzi Yesaya yarahanuye. Haleluya, haleluya. Aravuga ngo abasore b'imigenda bazagenda bacogore, ngo ariko abategereza Uwiteka ngo bazagenda, haleluya, kuba ngo bazagenda basubizwamo imbaraga. Ntabwo Imana iduha imbaraga ingunga imwe, ahubwo tugenda dusubizwamo imbaraga uko ibihe bije. Imana iduha imbaraga z'ibihe duhagazemo, Imana iduha imbaraga z'ibihe tugiye kwinjiramo. Haleluya. Niyo mpamvu niwumva ufite inyota yo kubana n'Imana cyane, ntukabininire, kabone naho nta byihutirwa. Hari igihe umuntu avuga ati: "Ngende, ndumva muri iyi minsi rwose, ndumva muri iyi minsi nta bintu bidasanzwe numva byanjyana imbere y'Imana." Hari abantu bameze gutyo. Ariko reka nze nkubwire, hari igihe uzumva amasengesho akugurumanyemo, ukumva uti mu kwa gatandatu haratangiye, turi ku itariki ya 5, wenda mu cyumweru cyashize wari uyarimo. Amen. Ukumva urahatwa kuyakomeza. Haleluya. Ntukaninire iryo jwi. Hari ibyo Imana ishaka kugukomeza bigiye kugusatira mu bihe biri imbere. Amen. Niyo mpamvu iyo tubaye bugufi bw'aho Imana ikunda kunyura, dushobora kuhakura ineza y'Imana n'ibitangaza by'Imana. Ariko kimwe mu bintu by'agaciro tuhakura ni imbaraga zo kuba muri iyi si, ni imbaraga zo kunyura mu by'iyi si. Amen. Rero iyo umuntu akunda kuba imbere y'Imana, ahorana imbaraga z'umutima. Haleluya. Iyo umuntu akunda gusenga, ahorana imbaraga z'umutima. Ariko iyo umuntu adakunda gusenga, ahora ari muri "turapfuye, birarangiye, ntibizashoboka, ntibizakunda, wapi, igihe twasengeye birahagije, ndumva njye ntagishaka no gusenga." Ariko ngera usenge. Amen. Usibye n'uko imbere y'Imana tuhatabarirwa, tuhakura n'imbaraga zo kuzakomera mu gihe tutazi, kuko ntabwo uzi ibyo uzacamo mu kwa gatandatu. Wenda imbaraga z'ukwezi kwa gatandatu kuri 20 uri kuzikura muri iri teraniro rya nimugoroba. Haleluya. Iyo wasenze rero, ntabwo umera nk'umuntu utarasenze. Amen. Niyo mpamvu umuririmbyi ukunda kuba imbere y'Imana, umuprotokoro ukunda kuba bugufi bw'Imana, umushumba ukunda gusenga, haleluya, ahorana imbaraga z'umutima kandi ntabwo gukorera Imana bimubera umutwaro. Icya gatatu, Imana ishimwe, haleluya, Imana ishimwe. Icya gatatu tujya dukura bugufi bw'Imana, tujya tuhumvira ibyo abandi batumva. Amen. Ubu hari ibintu ushobora kuba uri kumva kandi ngewe ntari kubyumva, wiyicariye muri iyo ntebe, nkaba ndi kubwiriza cyangwa abaririmbyi bari kuririmba, ukumva Imana ivuganye nawe. Wenda twebwe twaba turi kuririmba izo kuramya, tukabona wowe utangiye guhimbaza, tuti: "Se ko turi mu mwanya wo kuramya, uriya akaba yitera hejuru ahimbaza, bimugendekeye bite?" Birashoboka ko muri iyo ntebe yicayemo hari ikintu umwuka amubwiye. Rero umuntu uba bugufi bw'Imana ahorana amakuru. Haleluya, haleluya. Hari ijambo tutari bwirirwe dusoma riri mu gitabo cy'Itangiriro, uze kurisoma, igice cya 18, umurongo wa 16, ngo Imana iribwira iti: "Hari icyo nahisha umugaragu wanjye Aburahamu?" Imana ishimwe, haleluya. Nababwiye ngo iyo umuntu akunda bugufi, kuba bugufi bw'Imana, yumva ibyo abandi batumva, abona ibyo abandi batabona. Abandi bashobora kubona rwose ugiye gukorwa n'isoni, ariko kuko hari ikintu Imana yakubwiye, ukajya wicecekera, bagategereza ko cyamunariba, ukicecekera, bakajya babona uratuje, bati: "Buriya ni signe ya trauma," ariko ntabwo ari signe ya trauma. Amen. Bakajya babona imyaka iri kugenda, bati: "Se ko tubona ntacyo bimubwiye, buriya se ntabona ko imyaka yagiye?" Oya, ntabyo abona, afite amakuru. Haleluya, amen. Afite amakuru. Bati: "Se kubu abandi biganye kaminuza, batangiranye segonderi, bakabona diporome igihe kimwe, ku bandi bageze muri licence ya mbere, we akaba ataranatangira, mwahurira mu mafete y'abo mwiganye, bakabona urasa neza, bakabona nta kibazo ufite, ukajya uti: 'Se mu ishuri biragenda?' Bati: 'Se wowe bimeze bite?' Bati: 'Nziga.' Ubu ntibyarangiye imyaka 5 yose?" Amakuru arayafite ko aziga akaminuza. Haleluya. Bati: "Se uriya ko adasara kandi abana bamunaniye, asarishwe n'ikize kandi afite amakuru?" Haleluya. "Ese ruriya rugo amaherezo ni ayahe?" Afite amakuru. Haleluya. "Ese uriya yafunze umuryango akabuha abashoboye?" Ntabwo yaha abashoboye, afite amakuru. Haleluya, Imana ihabwa icyubahiro. Dufite iki? Haleluya. Umenye yuko bimwe mu bintu Paul yandikiye Abaroma muri kiriya gice cya 3, Abayuda barusha abandi, icyo babarusha ni amakuru, kuko ngo babitse ijambo kandi ijambo ntirigaragara. Ngo bafite ijambo ryavuzwe n'Imana. Ijambo ryavuzwe n'Imana niyo makuru dufite. Haleluya. Niyo mpamvu abantu bavuga: "Se ko badasara, turasarishwa n'iki se? Mu byago ntidusara, dufite amakuru. Mu gisuzuguriro ntitwandavura, dufite amakuru. Mu bihe by'umwijima ntitwihebye, dufite amakuru." Haleluya. Ibiciro byahenda, ntacyo bidutwaye, dufite amakuru. Haleluya. Amashuri yahenda, ntacyo bidutwaye, dufite Yesaya. Haleluya. Abana bawe bose bazigishwa n'Uwiteka. Dufite amakuru y'ibya none n'ibiri imbere, kuko Imana yacu imenya iherezo ry'ikintu bikiri mu itangira. Ayo makuru dufite rero itwongorera, nta handi twayakuye. Amen. Twayakuye bugufi bw'Imana. Ndakwifuriza kuba bugufi bw'Imana. Haleluya. Nibwo utazacanganyukirwa, nibwo utazumva amajwi menshi akuyobya, kuko uzaba ufite ijwi ritayobya. Icya nyuma, Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Icya nyuma ntari butindemo, nashoje. Bugufi bw'Imana duhambarira imbaraga zo kugenda uko Imana ishaka tukiri muri iyi si. Tuhambarira imbaraga zo kugenda. Mbere zari gukora, iza mbere zari zo gukorera Imana uko ubu ngubu noneho nuhambarira imbaraga zo kugenda uko Imana. Niba hari ikintu gifite imbaraga, niba hari ikintu gikurura, ni iyi si. Haleluya! Iyi si irakurura, abo mwiganye barakurura, Imana nayo igakurura. Haleluya! Kavukire wavutsemo irakurura, n'Imana igakurura. Abo mungana barakurura, Imana nayo igakurura. Imbaraga rero zituma tutagenda muri runo ruhande, haleluya, nimvuga runo ruhande wumve ko ari uruhande rw'isi: inshuti, abavandimwe, abo twiganye, ugerekeho n'ibihendo byo mu isi. Amen. Igituma dukomeza, haleluya, kugenda uko Imana ishaka ni uko tuba bugufi. Uzamare amezi 2 udasenze, 2 nayo ni menshi, 2 ni menshi. Uzamara icyumweru na rya sengesho rya mu gitondo n'iryo kuryama utarisenga, ubyuke ukarabe ugende, wongere ugaruke uryame, wongere ubyuke ugende, wongere uryame, umare icyumweru, uzambwire ukuntu uzamera. Uzatangira guca ku cyapa cya Mützig, nureba icupa wumve icyaka kiraje, uzongera uvuge uti umwana w'abazigaba, bazagukandagira bati ntago munzi, njyewe ntawe unkandiraho. Ariko iyo turi bugufi bw'Imana, haleluya, Imana irahora ikomakoma, ihora ikomakoma, ihora ikomakoma. Ariko gato gusa uzamara icyumweru udaterana gusa, utanasenga, utanyweye inzoga, utagiye mu magambo gusa, udasenga, urebe ukuntu uziyoberwa. Amen. Niyo mpamvu umuntu uvuga ngo njyewe ngo nsenga, ngo usibye no kuba utasenga aho ngaho iwawe, uzamare n'icyumweru utaza mu nzu y'Imana, udafungura na radiyo ngo wumve ijambo ry'Imana, urebe ukuntu kayuka, abantu ku kazi bakajya bakuyoberwa: ese ko usigaye uvuga nabi, wabaye iki? Yabaye iki cyahese? Isi iri gukurura, niyo yagize imbaraga. Ariko iyo twaje mu rusengero, haleluya, tuhakura imbaraga zo kugenda uko Imana ishaka. Si uko tutaba dukora nk'ibyo abandi bakora. Amen. Umwifato wo kumera uko Imana ishaka, bitindanye nayo iguha umwifato. Erega ibyo abandi bakora nawe wabikora. Haleluya! Ugira ngo se igituma utabikora ni uko uri umuntu w'igitangaza? Ahubwo n'imbaraga ukura ku gicaniro. Yo irakwiyigishiriza iyo utindanye nayo. Umuntu uri hafi y'umuriro, haleluya, n'umuntu utari hafi y'umuriro baratandukana. Iyo umuntu aba hafi y'umuriro ntabwo ajya agira imbeho, ariko umuntu udahora hafi y'umuriro, haleluya, ahora afite imbeho. Rero iyo utari bugufi bw'Imana ugira imbeho y'ibyaha, ariko uri bugufi bw'Imana uhorana ubushyuhe bwo gukora ibyo Imana ishaka, uhorana umuriro w'Umwuka Wera ukugurumanamo, akakubwira ngo genda gutya, akakubwira ngo ambara gutya. Uzamare ukwezi utaza mu materaniro, udasenga, uzajya muri garde-robe, haleluya, amen, ka gatopu kagaragaza umukondo ntabwo uzagira isoni zo kukambara ngo ujye mu Giporoso. Amen. Ariko igihe uzaba uri hafi y'Imana, ukaba wagira umutima ujya kuri ako ngako batwita ngo ni udu crop, ni uduki udu crops, uzakambara uvuga uti abana tungana twiganye New Vision nabo baratwambara, kubera iki njyewe ntatwambara? Ariko iyo uri bugufi bw'Imana irakubwira ngo nibo si wowe. Haleluya! Irakubwira ngo uri ubwoko butuye ukwabwo. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya! Rero nuba bugufi bw'aho ikunda kunyura, ntabwo uzirirwa utonganya umukozi nk'aho ari itorosho. Ariko uzamara ukwezi udasenga, uzamutotoboza avuga ati: "Ariko mabuja yabaye iki?" Ntacyo mabuja yabaye, yabuze ku gicaniro. Amen. Rero natangiye mbabwira ngo umuntu ukunda kuba bugufi bw'Imana, uko uzamubona kose, uko azagaragara kose, amen, ngo agatambwe gato kadasubira inyuma, ako gatambwe kabasha kugeza umuntu aho ajya. Imana ishimwe. Rero nujya ubona umuntu yicariye mu rusengero ku wa mbere, ukongera ukamubona ku wa kabiri, ukongera ukamubona ku wa gatanu, ukongera ukamubona ku cyumweru, niyo waba uzi ingeso ye, ujye umenya ko n'ubwo iyo ngeso waba uyizi, Mwuka Wera arimo guhondagura. Haleluya! Mwuka Wera arimo gucamutsa. Igitondo kimwe ibyo byose bizarangira. Mose abwira Imana ngo: "Nyereka ubwiza bwawe burabagirana." Imana iramubwira ngo: "Ntabwo wambona mu maso, icyakora hari ahantu bugufi bwaho nkunda kunyura, nuhahagarara nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe." Uyu mugoroba ndakwifuriza gukomeza kuba bugufi bw'aho Imana ikunda kunyura, kugira ngo ugire ibyiringiro, kugira ngo ugire imbaraga zo gukorera Imana, kugira ngo ugire imbaraga, haleluya, haleluya, zo kugenda uko Imana ishaka. Imana ihabwe icyubahiro. Kandi kugira ngo ukomeze ugire imbaraga zo gukomeza uru rugendo rutoroshye, isi kugira ngo itakurusha imbaraga, ahubwo ukomeze Imana iri muri wowe ikomeze yirusha imbaraga. Imana y'amahoro ibarebe neza, Imana y'amahoro ibahe umugisha. Turagushimye, Data wa twese uri mu ijuru. Imbere yawe twahaboneye byinshi, nta nubwo twabivuga mu minota nk'iyi ngiyi ngo tubirangize. Ibi ngibi ni ibice cyane twabasha kuvuga muri uyu mugoroba, ariko nzi ko buri wese umuhaye umwanya kugira ngo abwire bagenzi be ibyo yaboneye mu bihe byiza byo gusenga no kubana nawe, buri wese yavuga byinshi byarangiza bikadufasha. Natwe uyu mugoroba icyo twisabiye, nk'uko umugaragu wawe yasabye ngo: "Icyo nzajya nshaka ni ukwibera mu nzu y'Uwiteka iminsi yose nkiriho." Natwe, Murengezi mwiza, udushoboze kuba bugufi bwawe, uturinde, Mwami wanjye, ibirangaza byo muri iyi si, uturinde ibishuko by'umwanzi bitwereka ko igihe tuhabereye bihagije. Uturinde, Mwami wanjye, kuva mu mwanya ukwiriye, ahubwo uduhagarika ahakwiriye kugira ngo tuhabonere imbaraga, tuhabonere ibyiringiro, kandi tuhabonere umwifato ukwiriye w'abagenzi bagana Isiyoni. Sabiye abera bateranye muri uyu mugoroba kugira ngo nubona ko bibagiwe, ujye ubakumbuza. Nubona ko isi barushije imbaraga, ujye ubakumbuza kuza mu nzu yawe. Niyo mpamvu ijambo ryawe ritubwira ngo uko ya minsi irushaho kubegera, aba ariko namwe murushaho guterana kwera. Uturinde rero kwishingikiriza ku by'iki gihe, aho abantu bavuga ngo kujya mu rusengero si ngombwa, no mu rugo nasenga, no muri YouTube nasenga, naho naba ndi jyenyine nasenga. Ayo masengesho yose, yaba aya rusange, yaba ay'umuntu ku giti cye, ayo yose abasha kutugirira umumaro. Uturinde rero kwirengagiza amwe, ahubwo yose tuyabemo kugira ngo tubone inyungu zo kuba hafi yawe. Uturinde umubi, utumanurire imbaraga, kandi uturindire ubugingo. Ni mu izina rya Yesu Kirisito dusenze twizeye, amen. Imana ibahe umugisha.